kwibuka n'ibintu bijyanye n'amateka. Igihugu cyacu cyagize amateka mabi kuva kera, nta nubwo ari imyaka 30 gusa ishize, ariko ubu niyo tureba bihereyeho jenoside yakorewe abatutsi yabereye. Ariko iyo jenoside buriya n'ubundi yatangiye kera, mbere y'imyaka 30 ishize. Mu by'ukuri natekereje vuba aha ngaha, nsanga ugiye kureba hari buri myaka 30, urebye uhereye muri za 60, muri za 60, mbere yaho gato, nyuma yaho gato, ibyabaye byatumye ndetse bamwe muri twe, mwebwe muri abana ntabwo mwari muriho icyo gihe, abantu baba impunzi, abandi bapfa, abandi mutatana, mbese uko abanyarwanda byabaye icyo gihe muri za 60, kuva muri 60 kugera muri 90, nureba neza n'imyaka 30. Ubwo nahereye no muri 1964, kuko njya nsoma habaye jenoside ikomeye cyane cyane muri za Nyaruguru, za Nyamagabe y'icyo gihe. Yego, ubwo 64, 94 ya 30 iragwamo neza. Yes, iragwamo neza aho ahera hose. Imyaka 30 renzaho cyangwa hasi gato, ariko twafata 30. Urabona ibyabaye. Nyuma ubu turi mu 2024. Urumva n'indi myaka 30 uhereye muri 94. Ndetse aho ngaho na 94 icyo tuvuga turibuka, ariko hari ibintu mu karere nabyo bisa nabiriya. Iyo urebye aba bantu bicwa muri Kongo y'Uburasirazuba, impunzi dufite hano zirenga 100,000 by'abantu bahunze iwabo kubera ko bicwa, kubera ko batotezwa, kandi bagatotezwa bavuga ko aba bantu n'abatutsi, yuko ari abatutsi cyangwa abanyarwanda bo muri Kongo, b'abanyekongo. Ntabwo ibyo bivugwa, bisa nkaho ndetse bikajyamo no gufatanya n'interahamwe. Interahamwe FDLR iri hariya muri Kongo y'Uburasirazuba, n'abo bantu gupfa no kwirukanwa n'igihugu cyabo na leta yabo, n'ibindi byo nyuma bije nyuma y'imyaka 30 nuko twahoze tubibara. Kandi urabona muri 94 abahunze bamaze gukora genocide hano mu Rwanda, niba bo ngabo nibo byahereyeho bafatanya na za leta zo muri Kongo. N'ubu nabo iyo ni nka genocide bariho bakora. Muri aka karere kacu rero, Rwanda, Kongo, ntabwo nirwo mvuga iby'u Burundi, simbizi neza, ariko iyo ngengabitekerezo, iyo mitekerereze ishingiye ku ivangura ry'amoko ry'abantu icyo bari cyo, bakatotezwa, nabo ayo mateka barayafite, ariko ntabwo nzi uko bigenda bikurikirana, simbyumva neza. Ndetse niyo mpamvu ubona muri Kongo y'Uburasirazuba hariyo FDLR, hari leta muri Kongo bashyigikiye. Ejo bundi u Burundi nabwo bugera burya bwinjiramo. Urumva ni ibintu bihura n'uruziga. Ejo bundi muri Jeune Afrique mwabyise ko ari primitive politics, kuyobora bene Kongo ku mutini, nacyo cyabaye umuhuza, cyatumye FDLR inkwana n'u Burundi, inkwana na leta ya Kongo. mu kinyarwanda nagerageje kureba uko twabyita primitive period, ni igihe abantu bari bagikiba mu ishyamba batambara batunzwe no gusoroma no guhiga. Ibintu mu kinyejana nk'iki kuba bigihari no kuba ko amasomo ntabwo yinjira neza, agomba kuba tinjira neza kuko ariko ntabwo kuri ibyo hari by'umwihariko by'aka karere by'u Rwanda by'abaturanyi n'ibindi, ariko ushatse wabiganisha no hirya no mu bindi bihugu bitari n'ibya Afurika gusa biragenda bikajya no mu mahanga yandi. Biriya yironda koko racism usanga ahantu hose nabyo nabishyiramo. Aho ngaho nita ko ari intekerezo zitajyanye n'igihe z'abantu basa nkaho ubwenge bwabo butigeze bukura nk'uko abantu bagenda bakura. Watwaranye ute? Urumva rero ntabwo primitivity ntabwo iri mu bantu bakiri inyuma gusa nk'abanyafurika cyangwa nk'u Rwanda navugaga cyangwa abagize ibyo bitekerezo n'abari hanze twita ngo bateye imbere. Iyo hari uhabonye racism ndetse politiki ikagendera kuri racism nabone nk'aho bakiri aho ngaho, kandi ubundi wakwibeshya ukibwira ko bo bateye imbere mu myumvire, muri politiki, mu gukora ibyo ari byo byose mu buzima bwabo. Rero rwose kubyita ko ari primitivity niko mbibona kuko ntaho bifite bishingiye umuntu yahera avuga ati kuko ibi nibyo bikwiye kuba abantu bakoreraho. Abantu ndetse nta naho ndabona bigirira abantu inyungu. Ikintu kitagira inyungu cyangiza gusa wahora ukizirikana kubera iki? Niho ikibazo kiri. Niko Perezida wa Repubulika bishingiye by'umwihariko kuri ayo mateka y'u Rwanda, bikanashingira kandi wenda twinjiye no muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Hari uburyo nyuma yayo buri muntu wese yibazaga avuga ngo Abanyarwanda bazabana gute, ariko haje kuza kubaho yuko abarokotse Jenoside hari impano batanze by'umwihariko impano y'imbabazi. Aha umuntu ashobora gutekereza akavuga ngo gutanga imbabazi byari ibintu byoroshye. Ese iki gitekerezo cyo kugira ngo by'umwihariko kize kugira ngo habeho gusaba abarokotse kuba bababarira ababakoreye Jenoside cyangwa se ababakoreye ubwicanyi bongere babane, bongere babumwe, cyaje gute? Ese cyari ikintu mbona ko kizashoboka? Byose bigomba kugira aho bishingira. Ibintu byose bigira aho bishingira, bigira imyumvire, bigira gusesengura. Nibyo navugaga, ubuzima bw'abantu muri politiki cyangwa mu buyobozi bwa politiki bijyanye n'aho abantu cyangwa ibihugu bigana, habamo gutekereza. Utekereje rero uhereye ku byabaye mu gihugu cyacu, icya mbere ushaka kubishyira kubigorora abanza gutekereza ati yagenda gute, umuntu yakora iki kugira ngo ibintu bihinduke, abantu bave muri iyi nzira bagane mu yindi bakwiriye kuba barimo. Nta muntu numva watekereza avuga ko ibyabaye byarabaye ntacyo bitwaye dukomerezaho. Sinzi ko hari ubabi kuko ugiye kureba usubije amaso inyuma ukareba neza, ari n'abakoreye Abatutsi Jenoside, ari noneho abayikorewe ibyo birumvikana batakaje ubuzima, ariko wayikoze ntabwo nzi icyo yavanyemo. N'ubumubajije n'abari babirimo n'abari babiyoboye abakiriho ukababaza uti havuyemo iki? Ariko nta kintu na kimwe bashobora kukwereka ko cy'inyungu bavanyemo. Igisubizo rero kindi, ikibazo kindi ni ukuvuga uti byakorewe iki cyangwa byakongera gusubirwamo kubera iki ushaka iki. Ibyo rero ndavuga aho bishingira nkakomeza ku kibazo wabajije. Muri politiki yo kurwanya ikibi nk'icyo, icyo twarakirwanyije kijya iruhande nubwo cyahitanye abantu batabarwa. Ariko noneho cyari gisigaye ni ukuvuga ngo tugire dute kugira ngo twubake ubuzima. Kuba koraga ibyo ngibyo abicaga abantu ntacyo wabasaba. Wabasaba iki? Iyo icyo bakwiriye ni ukubibazwa, bakabisabira imbabazi cyangwa se bakabihanirwa uko byabiteganijwe n'amategeko cyangwa n'imyumvire y'igihe icyo ari cyo cyose. Igisigaye rero ni ukuvuga ngo hari abatotejwe, hari abishwe n'abasigaye babo. Aba tubagira dute? Hari ibintu nka bibiri byangombwa. Icya mbere ni ukubafasha mu buzima, kongera kwiyubaka, kongera kubaho, kongera kumva ko ntawe uzabatoteza igihe icyo ari cyo cyose mu buzima bwabo. Icya kabiri ni ukuvuga ngo abangaba nubwo bafite uyu muzigo bikoreye uko batakaje byose, bagatakaza ubuzima, bagatakaza ababo, bagatakaza ikintu cyose, hari ikintu basaba, ariko hari n'icyo wabasaba. Ikintu basaba kandi bagomba guhabwa ni ubutabera. Kuvuga ngo ariko abatugiriye batya bigenda bite, ugomba kugisubiza. Icya kabiri noneho icyo navugaga bifataniye nako kuri icyo cya kabiri, ni ukuvuga ngo ikindi wabasaba ni ukuvuga ngo rero mu by'ukuri turabasaba uruhare rwanyu mu kongera kubaka ubuzima bw'abakiriho, mwebwe mukiriho n'abandi bakiriho. Ndetse nta kuntu byagerwaho bitazanyemo n'abariya bandi, bamwe muri bo cyangwa ababo bagize uruhare mu kubuza ubuzima bw'abandi. Ni ku gihugu cyubakwe niko cyongera kigasubirana. N'ababigizemo uruhare, abiciwe, abishwe, bose bagomba kugaruka hamwe. Ni ku gihugu cyabo. Kandi birashoboka, turabibona ko bimaze kugenda bishoboka. Ntabwo ibibazo byose birakemuka. Bitwara imyaka myinshi, bitwara yindi 30 navugaga irenze inshuro nyinshi. Ariko rero buri wese afite icyo asabwa. Wabigizemo uruhare kumubwira ngo kuri wowe nawe turabigusabye nk'umuntu, n'abafite imitekerereze imeze ityo ntibyasubirwa, ntibishoboka, ntabwo byakwemerwa, ndetse n'unabigerageza bizakugiraho ingaruka ikomeye. Ni ukuvuga rero ngo ntuve aho gusa ko tugusaba ko utazasubira, ahubwo ugane mu nzira ya mbere, usaba imbabazi. Icya kabiri, uganisha muri politiki yubaka ubumwe bw'Abanyarwanda bagasubira hamwe, n'icyo ngicyo. Kuri bariya rero biciwe navugaga ku cya mbere, ni ukuvuga ngo akababaro kanyu ni ak'igihugu cyose, ntawe utakumva. Gusa kugira ngo twubake ubuzima bundi butandukanye n'ubwatumye ibi byose biba, ni ukubigiramo uruhare namwe. Uruhare rurenze ubutabera bugomba kubaho, ku buryo burimo kwihanganira mwebwe ibyabaye, ndetse mukagira ituze, mushobora no kwemerera n'abandi bakiriho, nubwo hari abari ku ruhande rwabiciye kugira ngo bagaruke mu nzira izatuma n'abana bacu n'abuzukuru bacu nabo babaho hadakomeje kuba ibi byabaye mu mateka yacu. Ntabwo ari ibintu byoroshye rero, ariko birashoboka. Birashoboka, bishoboka kubera ko hagomba kubaho kutajenjeka. Iyo ugiye uraho uvuga gusa ariko biranagoye, bifite abo bigora, bifite ingaruka, ugomba kuba witeguye kugeza ku bantu izo ngaruka igihe badakurikije umurongo wa wundi tuvuga wubakwa. Ahangaha nyakubahwa bita binajyanira yuko nyuma y'imyaka 30 hakigaragara ingengabitekerezo ya jenoside ikiri by'umwihariko ubu yisa nkaho yaninjiye no mu bakiri bato yabasa nkaho batanabonye jenoside yakorewe abatutsi. Ingengabitekerezo igakomeza kugaragara kandi hashize ya myaka 30 hari urugendo rwagezweho mu bumwe n'ubwiyunge. Ese ubutumwa by'umwihariko mwaha n'abakiri batoya ariko bakigaragaraho ingengabitekerezo ya jenoside nyamara mu by'ukuri batarigeze banayibona, ahubwo ari uko wenda hari ibyo babwiwe n'abayikoze bakabaha amateka atariyo y'igihugu ubwo bwabo buhe. Abanyarwanda bose, abato, abakuru, hagomba kubaho gusubiza amaso inyuma tukamenya aho tuva, tukamenya aho turi, tukanamenya naho dushaka kujya. N'abana rero bari batariho icyo gihe, bari bataravuka, abantu benshi bavutse nyuma, bagomba kugira icyo biga giturutse ku bari bariho icyo gihe cyangwa ibindi. Ariko ibyo byose ntabwo byakora bitashingiye ko ubundi ari umuto ari umukuru ashaka kuba iki, ashaka kuba umunyarwanda. Urabanza ugashaka kwishyiramo icyo ushaka kuba cyangwa se ukuriye kuba uri cyo. Abanyarwanda rero icyiza nabonye kandi gikwiye gukomeza gushyigikirwa no gutezwa imbere ni ugukunda igihugu cyabo, ni ugukunda icyo bari cyo kuba u Rwanda. Niba ukunda rero kuba abantu bakubaka u Rwanda tugize turi rwo, ugomba kugira icyo urwifuriza cyangwa se inkunga yawe utanga kugira ngo urube u Rwanda rukubereye, rubeye n'undi munyarwanda uwo ari we wese. Ikintu cya identity, cyo kumenya aho uhera. Ntabwo identity ikwiriye kuba ikibazo, ahubwo ikwiye kuba igisubizo. Hari ubwo identity nka bya bindi twavuze mbere bitera ikibazo, ariko jya identity mvuga ntabwo ari itera ikibazo. Identity ya mbere itera ikibazo ni ukuvuga ngo jye ndi iki, waba icyo baye icyo ari cyo cyose rero ugashaka ko utari nkawe agira icyo abyishyurira. Ntabwo ari byo, ariko ugomba kumenya icyo uri cyo, ahubwo kikuzuzanya n'ikindi ari cyo, kubera ko ibyo tuvuga ni u Rwanda, ni u Rwanda rwa benshi. Ntabwo tuvuga umuryango wa kanaka cyangwa kanaka wundi, turavuga igihugu. Igihugu ni umuryango uhuriyemo abantu benshi ndetse n'abatari abanyarwanda. Ntabwo rero wagenda utoranya umuntu kubera icyo ari cyo cyangwa identity ye, ariko identity ye ashingiraho kandi akwiriye kuba yibonamo ayizana hamwe n'izindi identity z'abandi, bigahura bikubaka. Si icyo nasaba rero abanyarwanda kandi mbona kiri mu nzira bakwiriye gukomeza ndetse bagateza imbere, ni ukuba abanyarwanda, kumva ko ari bo, hanyuma ariko bitababujije kubana n'abandi neza cyangwa kububaha nk'uko nabo bakwiriye kububaha. Ndabivuga ngira ngo nerekane n'ukuntu bikwiriye kuba bimeze. Hari abantu nk'abanyarwanda bamwe twagiye tubona nabo bakeya ugenda akajya hanze ukabayo uko yagiyeyo uko ariko kose ibyo nabyo bifite uko biba bimeze bitandukanye. Yagera hakigira uwahariye ndetse yagaruka mu Rwanda akarwigiramo nk'uwahariye handi ahavuye, byerekana ko atakiri umunyarwanda. Ubwo ni ukuvuga ngo wazanye indi mico wavanye ahandi urashaka kuyikoresha guhindura icyo wari uri cyo cyangwa icyo abandi bemera bari cyo. Ntabwo ari byo rero. Abanyarwanda babanze bemera icyo ari cyo kandi bakigire kizima. Kukigira kizima ni ukubana, ni ukwemera ko mu mitandukanire yacu nk'abanyarwanda twabana neza nk'abanyarwanda, gutyo kiraduhuza. Icyo nicyo cya mbere. Hanyuma bitabujije umuntu gukomeza kuba icyo ashaka kuba cyo cyangwa icyo ari cyo, ariko mu Rwanda ni nk'umuryango, umuryango umwe w'abantu barimo umugabo n'umugore n'abana barindwi, 10, baratandukanye mu mitekerereze, batandukanye bamwe n'abakobwa abandi n'abahungu, bashobora no gutandukana mu madini. Ibi bihanze byabayeho byaje hanyuma ntazi ibyo ari byo. Ariko iyo watashye utaha mu muryango, uzana icyo uzanye ariko kijya mu muryango kikabahuza, kandi muturutse ahatandukanye, muturutse navuye mu Bushinwa, ndavuye muri Amerika, ndavuye muri Rusiya, muri Europe. Ibyo uzanye mu mutwe wawe urabizanye ugeze iwanyu mu rugo, muje mutandukanye, bigenda bite. Ntabwo mu Rwanda namupfa umwe ngo ashake kuzana ibyahavuye, mugeraho mukaba wa muryango, mukaba wa munyarwanda. Niko bikwiriye kuba bimeze kandi ntabwo bikwiye kuba bigorana. Nibyo. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ku bijyanye no kwibuka ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi, turaza kubasaba ku musozo w'ikiganiro ubutumwa muza guha abadukurikiye, kubera ko harabura iminsi mike kugira ngo igihugu gitangire icyumweru cy'icyunamo ya misi 100. Turaza kubigarukaho bize kuba ubutumwa bw'imamba, mwatwemerera tukajya kubirebana no kwibohora. Muraduha urugendo rwanyu mukiri bato mu buhungiro, uko igitekerezo cyo kubohora u Rwanda cyaje. Ni inzozi mwakabije, none igihugu bukimeze neza. Urwo rugendo mwarudusobanurira, ni iki cyabashyizemo icyo kibatsi cyo kumva ko mugomba guharanira ko u Rwanda rubohorwa? Ni ibintu birebire, ntabwo nabijyamo wenda byose, ariko ndavuga bimwe. Njyewe umuryango wanjye wahunze, ababyeyi banjye nabo tuva inda imwe, bahunze mfite imyaka 4 wenda irengaho amezi make. Duhungira muri Uganda, hari ahantu henshi muri Uganda twagiye tuba nk'impunzi, badushyira mu makampu y'impunzi. Niho nakuriye, nari mfite umubyeyi wanjye datumbyara, ngira ngo yashaje mfite imyaka 15, ngira ngo 15, 16. Icyo nibuka ni uko muri iyo mikurire yose nk'umwana marakina, abenshi abantu iyo bakiri bato, nanjye ndimo, ntabwo ubona cyane ibintu ngo ushake kubisesengura, ariko ndibuka mbere yuko nyine umusaza wanjye asaza, mfite nk'imyaka 11 ngira ngo cyangwa 12, namubajije impamvu turi aho turi, impamvu turi impunzi. Birumvikana, yeah. Kubera ko bonaga nyine umuntu wese byamugeragaho, ukaba uzi ko reba gukura uri umwana ugakura ufite imyaka 10 cyangwa yabirenzeho, ubundi umwana yashonje asaba nyina cyangwa se cyangwa ndi umubwira ko ashonje kurya bikaboneka. Ariko mu buryo bw'impunzi abonaga bakuru banjye abari mbere, abavutse mbere, ndi umuherwe mu muryango wacu, umuhererezi ndi Bucura, nkabona bankuriye bajya gutora umurongo bategereje baza kubaha iposho bari butahane ngo twese tubisangire. Yego, ubu ni ubuzima. Ibyo umuntu yabibona rero nkiri umwana nk'imyaka 12 baza n'iki mpamvu turi hano, kandi najyaga numva bakuru bari aho bavuga kera, wenda ntaranavuka nyine cyangwa iki, hari n'amafoto nabonaga bari bafite, ndi uruhinja bampagatiye bamvana mu bitaro aho babaga babyariye abantu, bikanyereka ishusho ivuga ko mu by'ukuri kandi byaravugwaga birazwi. Umuryango wanjye ntiwari umeze nabi, ntiwari ukennye, wari umeze neza ku rwego rw'Abanyarwanda uko bari bari icyo gihe bameze neza. Umuryango ukiri mu gihugu. So hagati y'ibyo n'ubuhunzi ngira ngo niho hajemo ibyo numvaga, ibyo nabonaga, amafoto n'iki, nkavuga ariko se kuki turi aha? So umubyeyi wanjye ambwira amateka, mfite imyaka 11. Yego, bitega amatwi, ubwo ariko nyine nk'umwana warangiza ukavuka ukajya gukinira umupira, ukajya unashonje, nta nicyo bitwaye. Ariko uko yabinsobanuriye anyereka ko nta cyaha ari we, ari umuryango wigeze, nta cyaha bakoze kugira ngo tube dutyo, ahubwo ari ayo mateka na politiki irimo. Nicyo yabinsobanuriye icyo gihe sinabyumvaga bihagije. Hanyuma ariko uko nagiye nkura rero iyo image, iyo shusho iguma mu mutwe mbitekereza, ndagira nk'imyaka 20. Iyo shusho yagumye mu mutwe y'ukuntu dushobora kuba igihugu cyari tukiri mu gihugu twari tumeze, ubwo ni kwa bande, ubwo ni kuri njye mvuga nk'ababitekerezaga, ariko n'abandi nabonaga twari kumwe aho ngaho nibwiraga ko nyine bigomba kuba ari uko bari bameze neza, bari bafite ibintu bihagije cyangwa bari batari bifite, ariko bari batekanye, bari iwabo, bari mu gihugu cyabo. So aho rero niho hakomeje kuvamo uko gutekereza ko kuvuga ko mbese bisa n'ibikangura umuntu ndetse binamutera kubaza ko ni mu byita kuribwaribwa ukibaza impamvu ari uko byaba kugiriwe byabaho kubera iki cyangwa wabikugira afite uburenganzira ki bwo kubikora aho rero naho hagujya havamo kugenda tujya mu bintu bitandukanye ndetse nabonye n'umwanya nakoraga nkora naje no mu Rwanda ndi mutoya tujya tubyumva ngira ngo naje 77 bwa mbere 77 n'umunani n'icyenda itangira ubwo ni gatatu naje gatatu nayaganza hari aho uyu mujyi wose ndawuzi buriyo rero harahandi bageretse Nyamirambo ndahazi yose Nyamirambo ku Muhima ha Kiyovu ndayizi cyane buriya hanyuma nkajyaza nuriya muhanda uzamuka ujya mu mujyi uvuye hariya bita ni Sopetrade hariya hose uko hazamuka peyaje nayaga mpagenda n'amaguru jyenyine ahandi hose ndahazi hanyuma najyaga mfatira taxi ku Muhima njya nkajya i Butare Butare nari mfite mama nubona ajya gusura base bavindimwe sinzi ubwo base bavindimwe abari nka se wa mama na se ubona ajya gusura bavindimwe abari abavandimwe n'uko bari nka nyina mu Kinyarwanda babyita ngo nyina wawe ariko mu Cyongereza n'Igifaransa ni mu byoroha yego ubwo ni umwamikazi Rosalia Gicanda yego se na se wa mama bavindimwe yego njya kumusorero kandi nayo mfite na mushiki wanjye wa kabiri tuvukana ari hano nyirango abantu baramuzi we niho yarezwe Gicanda niwe wamureze barabanye imyaka myinshi n'abana nkajya kumusura hose rero ndahazi nayaga mpagenda natangiye kuhagenda muri icyo gihe n'uyu muhanda uva hano ujya Gitarama Nyanza icyo gihe na Butare wari utarajyamo kaburimbo ikiraro kuri Ruriba cyari gikoze imodoka yageragaho bikavuga nk'amabati ndabyibuka so nayaga tuva hano nkagera Butare ivumbi mu mutwe usa na kaburimbo rero ubwo najyaga mpagenda kenshi ndetse nkajya no muri Universite ya Butare hari hariyo abantu nzi hari umuntu nari nzi twari twariganye i Bugande aho ndaza kureba niba akiriho ndashaka kumenya niba akiriho ariko naramubonye mu myaka nk'icumi ishize naramubonye yari hano njya kumusura mu Universite aho yigaga nyine nkajya njyayo nari nzi nabonaga ibintu byinshi nigaga ibintu byinshi ibi nibyo byaguteraga ya nyota yo kumva byagumaga binyiyobakamo bitutumba hanyuma nabanasubiye mu Bugande nanone aho twabaga nkabiganira n'abo twakoranaga ariko icyo gihe ubwo mwazaga muzehe wanyu yari amaze gusaza yari asaje ngira ngo 72 n'icyera ukabiganira nabo mwabaga muri kumwe yego mbona wari kubikugumye munashakisha uko byagenda gute kugira ngo dusubire iwacu ariko ntubibone uko byagenda hanyuma tuza kugira amahirwe bamwe muri twe habaye ibintu by'impinduka muri Uganda bituma twisanga mu gisirikare cya Uganda nibohora rya Uganda icyo gihe cyari gisirikare cy'igihugu cyangwa cya Museveni yego ko cyarwanaga n'iki gihugu aho rero nho twabonye amahirwe yo kubijyamo ndetse tubijyamo dutekereza ko amaherezo niba tugeze amahirwe tukabirokoka ibyo twashoboye gukora aho ngaho ibyo twashoboye kumenya mu mikorere bishobora no gukoreshwa no guhindura imibereho na politiki n'ubuzima bw'igihugu cyacu Aisa urabizi ko His Excellency yari muri babandi 27 batangije urugamba rwo kubohora Uganda bari nka 40 n'abandi ariko 27 n'abari bafite imbunda n'abari bafite intwaro so nari muri abo bari bafite intwaro 27 ariko nubwo hari nka 40 n'abandi bari ku myaka ishobora kuba ari 24 ndibeshye so abazi imibare yego cyari 81 yego kandi rero 57 ntekereza ko ari inyumva Aisa iraryoshye cyane ahanga ntekereza ko abato barimo wenda badukurikiye aka kanya bashobora kuvuga ngo ese natwe buriya dushobora kugira indoto ku gihugu cyacu zishobora gutuma igihugu cyacu kigera kure kurushaho nyakubahwa Perezida wa Repubulika mu bitwemereye twafata akaruhuko gatoya mbere y'akaruhuko ariko iyo nyota yego abo banda already by'ukuri byarabaye kuko icyo gihe twubaka ibyo twagezeho n'iki byagiyemo abandi bakiri batoya kandi bajyamo babishaka babyumva bafite icyo bashaka aba bose bagize uruhare muri uko kwibohora hari abo twarutaga abandi bakiri n'abatoya kurusha nabo babonaga ari nk'abantu bari bategereje mbese hakorwa iki ukuntu babyitabiriye n'urugendo rwose uko rwagenze byerekana ko bagiye bumva ko bishoboka umutangira icyo gihe mwiyumvagamo umulideri umuyobozi uzayobora abandi kuza kubohora u Rwanda rwose icyo nta nubwo byazaga mu mutwe icyo gihe ibyo byazaga mu mutwe ni ukuvuga ngo ariko umuntu yakora iki ndetse ugasa naho ubitekereza nk'umuntu gusa ariko nanone bivuze ko iyo wakomezaga kubitekereza cyane bigomba kuba bifite uko bikorwa ababikora ababiyobora wenda ukisanga nk'umwe muri bo bazabiyobora cyangwa bazabigiramo uruhare ariko ibyo kuvuga ko umuntu yabaga atekereza ko ari we uzaba umuyobozi cyangwa ikiyoya hanyuma Aisa tumubaza wenda bigufi ibibazo bigufi ibisubizo bigufi nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri abo 40 harimo abanyarwanda bangahe bari bake ubanza ari ni Fred Rwigema icyo gihe yari na senior kuri ye yakuze yarankuriye muri ibyo ngibyo birumvikana sinzi ko harimo undi umunyarwanda ahubwo abanyarwanda abandi bajemo nyuma in fact mu by'ukuri hajemo mujya mumenya bitwa abadodo baje kuza kuko igice twagiyemo niho hari niwabo icyo gihe muri ibyo aho babaga Butagaza Kiwoga aho byaganiye tuvuye za Kabamba kariho tugana nyuma yaho bitwaga harimo na yaje kuza hanyuma nawe ariko ndaza kwibuka izina rye ariko yari yaragiye mbere muri za Tanzania n'icyo ariko we kuza mu rugamba rwariho mu Bugande yaje kubizamo hanyuma hanyuma urugamba rwo kubohora Uganda murarutsinda hakurikira gutekereza kuza kubohora u Rwanda wenda aho ngaho hagati tuzahagarira ikindi gihe ariko urugamba ruratangiye mu 1990 ntago mwari ku masomo muri Leta Zunze Amerika aho muziye murarugoboka rufata indi sura nagira ngo mbabaze kuko byinshi mukunda kubiganiriza abandi banyamakuru niki cyabagoye kurusha ibindi muri urugamba rwo kubohora u Rwanda nibura kimwe maybe aho ngaho tuze kubari byo dutangiriraho tugarutse tuvuye muri pause nta kibazo murakoze cyane reka asari dufate akaruhuko gatoya ari nako kandi abadukurikiye mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu ku mbuga nkoranyambaga tubibutsa ko ukiri kuri Radio 10 ndetse na Royal FM turacyari kumwe na Nyakubahwa President wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame Perezida wa Repubulika tujye mu kiruhuko atuganirira ku igitekerezo cyo kubohora u Rwanda cyamujemo kuva kiri muto ku myaka 11 mwabyumvise hanyuma twari dusize tumubajije ikibazo kirebana n'igihe urugamba rwo kubohora u Rwanda rwaratangiye icyaba cyarabagoye kurusha ibindi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ni ikihe usibye ko urugamba rujya gutangira na mbere hose nayo mbifitemo uruhare yego ntarajya muri ayo mashuri hanyuma nza kujya mu mashuri intambara iza gutangira urugamba ruza gutangira ntahari aho naje kuzira rero kugarukira mvuye ku mashuri nyaciyemo hagati nasanze nyine ibintu bitameze neza arabaye cyambere byahereye ku gupfa ku wari uruyoboye ariwe Fred Rwigema ibyo byateye ikibazo kinini byazanye icyoho kinini n'ubundi ariko nari buze n'ubwo nari nateguye kuza ntaranamenya ko yanapfuye n'ubwo nagomba kugaruka ariko aho mbimenye rero nyine nemenye ndi mu nzira nza ngaruka menya ko bigomba kuba ari ikibazo nyine kinini mpageze nsanga kuko byagize ingaruka nsanga urugamba abantu bari baruriho n'abari baruyoboye bandi ubona baracitse intege ndetse abandi baratatanye ndetse icyo gihe bitanga n'icyuho abo twari duhanganye nabo banyuzemo kuko baje kubimenya ko byabaye n'ubwo byari byabanje guhishwa abantu barabihisha ariko byaramenyekanye ikibazo kinini rero cyari kongera gushyira abantu hamwe kongera kubashyiramo ubushake n'ubushobozi bwo guhangana n'ikibazo twagomba guhangana nacyo kandi mu by'ukuri n'ibyo byabaye ibyangombwa abantu bari bashakaga kuba bafite byose bitahari ngo byakubaka bundi bushya kandi mu gihe gikomeye niho ikibazo cyabereye rero kinini cyane ndetse abasirikare bamwe barahunze barasubiye Uganda kuko niho hari hafi, hari umupaka wari uri inyuma yacu icyo gihe, hariya za Kagitumba n'ahandi. Kongera byabaye nko gutangira bundi bushya, ariko gutangira bundi bushya binakomeye kurusha gutangira kwa mbere, kuko gutangira kwa mbere abantu bari hamwe, bafite ubushake, bafite n'icyo bumva bagiye gukora. Icyo nicyo cyagoranye, ariko aho bimariye kugenda bihinduka buhoro. Ntabwo nirwo njya muri byinshi, aho ngaho hari byinshi byagombye gukorwa, ibyo twazabiganira ubundi cyangwa bizajya mu mateka yanditswe abantu babisome. Aho nicyo cyari kigoye cyane, ibindi gukomeza rero kugira ngo abantu batere imbere, basubire hamwe, noneho bahangane n'urugamba, bongere bazamuke, batere imbere. Aho habaye byinshi cyane bigoranye. Kuza guhagarika jenoside, kuko hari hashize umwaka byitwa ko hari kuganira Arusha, amasezerano na Arusha sinywe, jenoside iratangira ku itariki 7/1994. Ingabo ntekereza ko byo wenda kurwana cyangwa se kwitoza, sinzi, wasanga mwari mwarabiparitse, byaraboroheye gutabara guhagarika jenoside. Nta kintu kigeze cyoroha ku rugamba na busa, nta na kimwe. Ya mbere navuze byari mu itangira ry'urugamba, hanyuma hari n'ibyo n'urugamba noneho rwo guhagarika jenoside. Ariko ibyo byaje, urumva, n'imyaka hafi ine, abantu twariyubatse bya mbere byo muri 1990, dusa n'ababirenze, tuguma twiyubaka, twubaka ubushobozi, tubona ingabo umubare wiyongera, abanyarwanda hirya no hino hariho hose rwose batanga umusanzu. Umusanzu batangaga umusanzu w'ubwoko bubiri ukomeye cyane. Icya mbere baritabiraga urugamba, abana barazaga bavuye hirya no hino, muri za Zayire icyo gihe, aba Burundi, aba Tanzania, aba benshi baturutse muri Uganda, ariko hari n'abaturukaga aho handi, noneho bakanyura muri Uganda bakaza. Ariko n'abaturukaga hanze hirya bakiri bato, bavuye hanze handi. Ariko cyane cyane ibyo ni rimwe ku bantu, ibyangombwa abantu ubwabo. Ikindi cyangombwa ni umusanzu batangaga, abanyarwanda bose barabihagurukiye, yaba umusaza, yaba umukecuru, yaba yatangaga bike bafite bakabyohereza ku rugamba, bigatuma tubona ibyo twashoboraga kubona byo kurwanisha urugamba. Kandi byabaga buri gihe, byabaga barafashije rwose. Intambara yabaye y'Abanyarwanda mbese, ariko mu gihugu bamwe twakoranaga ndetse bari bazi n'ikibazo kurusha, kubera ko bari bakirimo, baratotejwe, barakandamijwe. N'ababaga hanze nabo batari bameze neza mu buzima bwabo, muri politiki y'aho bari hirya no hino. Kubishyira hamwe rero ku gihe cyo guhagarika jenoside, byo rero ntabwo byari byoroshye na gato, ariko nibura twari dufite aho duhera. Uribuka imishyikirano ya Arusha yarabaye, ndetse bigeze, ndibuka muri 1993 mu kwezi kwa kabiri, ndibuka itariki 8, habaye, byasaga naho byari bimaze igihe. Icyo gihe muri 1993 byari bimaze igihe, abantu bajya mu nama, bisa nkaho ndetse bashaka kumvikana, bikagira bitya. ariko muri 1993 muri uko kwezi kwa kabiri, habaye kwicwa kw'abantu mu Bigogwe no muri Kibirira cyane cyane muri za Kibirira. Ibyo rero nibyo byahagaritse imishyikirano ya Arusha, ndetse icyo gihe tubabwira ko n'ubundi twari turaho dushaka kumvikana kwa mbere no guhagarika kwicwa kw'abantu ndetse no guhagarika urugamba, tugashaka uko ibibazo bishakirwa umuti wa politiki, ariko ko bo babivuyemo batangiye kwica abantu nk'uko twari na mbere hose byateraga intambara. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mutumye mbabaza iki kibazo kuri urwo rugamba rwo kuyamunani z'ukwa kabiri 1993, ingabo zanyu zakubye wenda imibare murayitwibwirira nk'inshuro 5 aho mwagenzuraga. Abasirikari banyu ba mbere bageze hariya Irurindo kuri Paruwasi, ariko nyuma musubira inyuma ku buryo uwayoboraga inyeshyamba zo muri Angola witwa Jonas Savimbi kuri BBC yabasetse, yaravuze ati nabera mbonye inyeshyamba zitareba kure, ahantu barahafashe none baraharekuye basubiye mu birindiro by'imbere yaho. Icyo kintu sinzi niba mwari mwakivugaho mwakitubwira cyo kuba Perezida wa Repubulika. Uko byageze icyo gihe urwo rugamba mbere yaho, mbere y'urwo rugamba tujye mu mashyikirano, twabonye icyo gihe twagize umwanya nta ntambara iriho, hari ceasefire, ariko twebwe tubona umwanya wo kwitegura, turitegura kugira ngo nihagire ikizaba uwo mwanya tuzabe tutarawukoresheje ubusa. Hanyuma bisha abantu ndetse Arusha ihagaze, ni naho Bagosora yavugiye bataha ava muri Arusha. Icyo gihe ndabyibuka yabwiriye abantu ngo baratashye bagiye gukora apocalypse imperuka, nakoresheje ijambo yakoresheje ko yabivuze ari Arusha, abantu baranamwumva barabitubwira, kuko ni nkaho uvuga ngo tugiye noneho kurangiza ikibazo neza. Aho rero niho habaye imbarutso yo kongera kurwana, kandi kuko icyo gihe twararwanye nk'uko babivugaga, dufata ahantu hanini cyane, dufatana n'abasirikare ba leta benshi, twica benshi, ariko biturutse ko muri kiriya gihe cya ceasefire twagikoresheje neza kwitegura. Ibindi byakurikiyeho nuko haje pressure nyinshi cyane, ariko isi yose babonaga ko mu by'ukuri hari aho twageze hafi na Kigali n'aho za Shyorongi, abantu babona ko byarangiye. Noneho ngira ngo haba paniki isi yose, bari na UN n'iki, babonaga ari nko kuba twafata Kigali ni ibintu byari bibatunguye, bakoresha uburyo bwose baradufungira. Ndibuka nakwibagirwa ibi, muri ariya mafaranga abanyarwanda bajyaga baduha n'iki, twajaga tuyaguramo imyambaro, tukayaguramo amasasu, twari dufite abantu dukoresha bakabituvanira hanze bakabizana, bikanyura muri Kenya, Uganda, bikaza ku. Icyo gihe muri pressure bakoresheje baza gukoresha ko bamenye ko hari ibyo twakoraga, hari ababibabwiye kuko twagomba gukorana n'inzego zimwe zo muri ibyo bihugu kugira ngo binyureho, bamera nabi ibyo bihugu bindi duturanye, cyane cyane cya Uganda. Bari bazi ko dukoresha nyine, abanyarwanda bari babizi bimwe ibindi batabizi, noneho bababwira ko nibatabihagarika. Icyo gihe babihagarika turi muri iyo ntambara hagati kandi nibyo twari dutezeho gukomeza gukoresha. Yego, isi yose yahagurutse rero imeze ityo, ugomba kumenya uko utekereza n'uko ugenda, kandi ngira ngo ntabwo nsubiza amaso inyuma ngo nsange ko ibyo twakoze bitari bikwiye gukorwa. Twashobora gukomeza niba dufite n'izo ntwaro tugafata n'umujyana, ariko gute cyangwa hakavamo iki ukakigenza ute byaba kutubereye ikibazo, ndetse bigatuma abantu batanumva n'icyo twarwaniraga bigatakara, noneho bakaba ari twababona ko twe ikibazo ntikibe abo turwana nabo kandi byari bimaze kumvikana. Bituma rero icyo gihe twahagaritse gukomeza kuza imbere. Hari igice kinini twari twafashe, ndetse muri izo pressure haza kuzamo ko tugomba gusubira inyuma uko byari bimeze mbere y'itariki 8/2/1993 intambara y'u Rwanda. Tubigira impaka nyinshi, ariko noneho tuza kugera ku kintu kimwe. Ndetse muri RPF n'abandi twakoranaga bashyigikiye nabo ntabwo bumvaga impamvu dukwiye kuba twasubira inyuma, ariko noneho havuyemo condition natwe twatanze, ntabwo niba tugiye gusubira inyuma ntabwo aha twavanye aba bose ntabwo nabo bari buhasubire, ingabo za leta ntabwo zisubiramo, niba tunahavuye haraguma, ariko niba bazahasubira ntabwo tubyemera ibyo gusubira inyuma, turakomeza imirwano. Baza kugeraho bemera ko aho hatagomba gusubirwa n'ingabo za leta, ni naho haje kuva muri babitaga zone tambo. Niho natangiye kwigira igifaransa, zone tambo. Hanyuma bagomba no gushaka rero n'abazaza kuharinda kugira ngo two kuhaguma, ariko n'abariya abandi bo kuhaza. Ibyo nabonaga ntacyo bidutwaye, aho twafashe twarahafashe, ntabwo twahavanye hasubiye de facto. Niba ibyo ngibyo binkiza pressure, impamvu ntabikora n'iki, kandi objective ye n'ubundi yari igihari, urugamba twagombaga kururwana n'imishyikirano yari ihari, ibibazo zanaga twabazaga bigomba gukemurwa, nubwo byari bikiri bya bindi twagomba kubikemura. Murakoze cyane Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuri ayo mateka. Hanyuma imyaka 30 irashize u Rwanda rubohowe, byanze bikunze hari ikintu mureba mu bimaze kugezwaho muri iyi myaka 30 kikabashimisha kurusha ibindi, niba kiri hafi mwakidusangiza. Ariko ni ikintu, ni ibintu byoroshye, iyo ikintu kiboneka ukibona n'amaso kiba kivugira ubwacyo, nta nubwo ugomba gusobanura. Iyo nshubije amaso inyuma nkareba ibyo bibazo byose uvuga twanyuzemo n'iki, nuko igihugu cyari kimeze, abapfaga bicwaga n'abicaga, ariko n'igihugu ubwacyo uko giteye ubona, ujya ureba n'amafoto gusa ubwayo. Ureba ifoto y'u Rwanda muri 1994, wongera ureba ifoto ubu ngubu, amafoto arakwereka, araguha inkuru y'ibyabaye. Nta buzima, nta nyubako, nta abantu barabanye, nta utotezwa, nta ugenda ku muhanda ngo abazwe ngo wowe uturuka heso ninde ubuhe bwoko ntawe ujya kujya mu ishuri ngo bamubaze aho avuka ntawe ujya ku kazi ngo bamubaze igihugu gitera imbere ugiye kureba n'ubu ubukungu bw'iki gihugu icyo gihe yari GDP yari nko kutageze ku 2,000 byuzuye miliyari ebyiri z'igihugu GDP ubu ni miliyari 15 ni ukuvuga ngo byikubye izo bashoboza miliyari 15 miliyari 15 ubaza mu Banyarwanda oya ndavuga z'amadolari yes navuze amadolari mu byambere navugaga amadolari miliyari 2,000 by'amadolari ubu miliyari 15 miliyari ebyiri miliyari 15 amadolari yego ariko none ukareba n'ubuzima bw'abantu ukareba ibintu ukareba bivuye mu kuzimu bivuye kuzimu urwo rugendo bwarwo ruragusobanurira ndetse bikanakwereka ko hakiri umuvuduko ugana no ku bindi bizagerwaho vuba cyangwa mu gihe kindi kigera kure ibyo rero ntabwo nirwa njya mu kantu kamwe muri rusange ureba igishushanyo gusa cy'igihugu niyo ugiye mu byaro ukajya mu baturage uzasanga abaturage uko bameze bitandukanye inshuro nyinshi nuko bari bameze kiriya gihe